turabashimiye mwebwe mukomeza kutwereka ko mudukurikirana kuri channel yacu yabishya byiza mwebwe mukanda subscribe mugakora share benshi bakabibona kandi mugakomeza kudukurikirana nkuko bikwiriye amafi afite byinshi yihariye mu kutugirira akamaro nubwo tuyashyira hamwe n'inyama ariko amafi n'ibyo kurya byihariye dore ko afite byinshi atandukaniyeho n'inyama z'amatungo abagwa kuko akenshi zo ziribwa nyuma yo kumishwa ndetse n'izitumishijwe mu buryo bwabugenewe abazitekera babanza kuzikaza mu buryo zisa n'izishizemo amazi Amafi ni ibyo kurya usanga henshi dore ko n'abatabasha kurya inyama kubera ku bwivumburizi batera hari igihe amafi bayarya nubwo nayo hari abutera ubwivumbure akabagwa nabi mu mubiri kuva mu minopfi wazo kugera ku mavuta akurwa muri zimwe zabe zikurwa mu byuzi cyangwa zikurwa mu mazi magari ifi ni ibyo kurya bifitiye akamaro kanini mu mubiri wacu kugeza ubu habarurwa amoko agera ku 32 ku isi yose gusa siko yose aribwa ahubwo haribwamo make muri zo ndetse hari naribwa ariko atemerewe bamwe nk'abana ndetse n'abagore batwite izi ni intungamubiri zabugenewe zifasha umubiri mu mafi habonekamo intungamubiri ndetse zimwe muri zo ntiwazibona ahandi mu mafi habonekamo vitamine D ihagije ndetse kubatabasha kubona akazuba ngo kabafashe kuyibona kurya amafi bayibona mu rugero rwiza harimo kandi proteine vitamine B12 selenium ndetse na vitamine F hari igizwe na omega 3 ivanze na omega 6 amafi afite ubuzima bunini akamaro k'amafi mu buzima karihariye nk'uko twabivuze haruguru amafi aha umubiri w'uwayariye intungamubiri zifasha mu mikorere myiza yawo mu byiza amafi aduha twavuga ko afasha abashaka gutakaza ibiro kuko atuma umubiri wihutisha imikorere yawo amafi afasha mu guhangana n'uburwayi bunyuranye bw'umwijima Amafi ni meza ku bari mu gihe cyo gucura kuko abafasha kutagira umunabi ndetse amafi akanabarinda kugira ibinya bya hato na hato. Amafi afasha mu mikorere y'ubwonko yongera ubwenge gutekereza kandi arinda indwara yo kwibagirwa ikunze gufata abagize mu zabukuru. Amafi kandi agabanya ibyago byo kurwara umutima na stroke. Amafi agabanya ibyago byo kugira indwara zigendana n'ubudahangarwa. Amafi arinda ibyago byo kurwara diabete ndetse iterwa n'imikorere mibi y'imvumbura ikora insuline. Amafi kandi afasha gusinzira neza kandi arinda kubura ibitotsi. Amafi atuma ugira uruhu rwiza kandi afasha kurwanya ibishishi. Amafi arimo intungamubiri zifasha mu mikurire cyane cyane ku bana. Amafi kandi aringaniza umuvuduko w'amaraso kandi agabanya igipimo cya cholesterol mbi bityo bikarinda indwara z'umutima zinyuranye. Amafi agabanya uburibwe bwo mu mitsi akanarinda za rubagimpande. Amafi kandi afasha kureba neza ndetse no kugira amaso mazima. Amafi arinda kanseri zinyuranye. Icyanyuma amafi afasha kugabanya ibyago bya asima ku bana batoya. Ibi ni byitonderwa ushobora kugira mu kurya amafi. Nubwo twavuze ko amafi ari meza kandi akafite byinshi afasha umubiri, amafi ku bagore batwite ndetse n'abana hari amafi batemerewe. Ayo ni amafi arimo morikire nyinshi akaba ariyo mafi ya mu mazi magari ayo tukunda kwita osea. Ayo mafi ava muri osea cyangwa ocean kuko ariyo abonekamo morikire nyinshi ntago agwa neza abagore batwite ndetse n'abana batoya. Icya kabiri kurya amafi na none kenshi si byiza kuko bigenda byongera morikire. Ibyiza ni uko warya amafi abiri byibuza mu cyumweru kimwe arahagije. Turabashimiye mwebwe mwakurikira iki cyegeranyo cy'ibyiza by'amafi ku mubiri. Turabasaba gukomeza gukanda subscribe nk'uko tubibagezaho kugira ngo ujye uba mu ba mbere mu gukurikirana ibiganiro byacu.